Muraho neza bakunzi bacu, nshuti za Utundi TV. Uyu munsi turaganira ku nkuru idasanzwe itera abantu benshi gutekereza cyane. Ese wigeze wumva ikiremwa kidapfa? Ubwo se koko hari icyaremwe gishobora gutsinda urupfu? Iyi ni inkuru iteye amayobera. Reka rero turebe icyo ubushakashatsi bwabivuzeho. Ubushakashatsi bwagaragaje ko hari ifi yihariye ishobora gusubira mu kigero cy'ubwana aho gupfa. Ese siyanse yabonye igisubizo cy'ubuzima bw'iteka? Ese bishobora kuba ari ikimenyetso cy'uko Imana yagaragaje imbaraga zo kudapfa muri ibi biremwa? Reka turebe ibintu tugiye gusobanura muri iki kiganiro. Turasobanura uko iyi fi idapfa binyuze muri siyansi, gusuzuma ko iyi fi ishobora gusobanurwa mu iyobokamana. Ese ibi bishobora gufasha abantu kubaho igihe kirekire? Mu mazi y'inyanja harimo ifi yitwa Turritopsis. Benshi bayita immortal jellyfish, bivuze inyamaswa idapfa. Ifi ifite ubushobozi budasanzwe bwo gusubiza umubiri wayo ku kigero cy'urusoro, nk'aho isibye imyaka yose yari imaze kubaho. Iyo uhuye n'ikibazo bikomeye, indwara, inzara cyangwa se ibitero byo mu mazi, yisubizamo kumera nk'urusoro, ikamera nk'igira ishya. Ubushakashatsi bugaragaza ko iyi fi ifite uburyo bwo gukoresha DNA yayo mu kwisana. Abashakashatsi bavuga ko nta mpamvu ifite yo gusaza nk'izindi nyamaswa. Ese ubu bushobozi bushobora gukoreshwa ku bantu? Abahanga mu by'ubuvuzi barimo kwiga uburyo bwakwigirwaho mu kurwanya gusaza kw'abantu. Haratekerezwa niba bishobora ko umuntu ashobora kuzabaho imyaka byibuze 500 kurenzaho kuzamura. Ese siyanse izigera igeza abantu ku rwego rwo kudapfa? Ubuvuzi budapfa muri Bibiliya, yo yabivuzeho iki? Tuzi neza ko hari abantu benshi bagiye bagira imyaka myinshi irenze. Turahera nko ku wagize myinshi cyane ni Matusera, yamaze imyaka 969. Aho biri mu ntangiriro 5:27. Eliya yagiye mu ijuru adapfuye. Abami ba kabiri 2:11. Yesu yarazutse. Aho ni muri Luka 24:6-7. Ifi idapfa yaba ari ishusho y'ukuri k'ubuzima bw'iteka. Ese Imana yaturemye tugomba kuzasaza cyangwa n'icyaha cyabiteye? Iyi fi yaba ari ikimenyetso cy'uko Imana yashyize ibanga ryo kudapfa mu byaremwe?
bwo kuzuka no kudapfa mu buryo bw'umwuka. Yesu yavuze ko uwizera azabona ubuzima bw'iteka. Ese iyi fi yabishimangira iryo hishurirwa? Abahanga mu bumenyi bavuga ko iki kinyabuzima gifite ubuzima bw'iteka. Ubushakashatsi bugaragaza ko hari uburyo bwo kugabanya gusaza no kongera imyaka yo kubaho. Ariko se ibi birashoboka cyangwa ni inzozi? Ubushakashatsi bwibanda kumenya ko umuntu yashobora kwisubira ubusore. Hari ibimenyetso bishobora gutuma abantu babaho igihe kirekire, ariko se bazigera bagira ubushobozi nk'ubw'iyi fi? Turarangije igice cyacu gisobanura, ariko wowe urumva ibi ari igitangaza cya siyansi cyangwa Imana yari yarabivuze mbere? Dusangize ibitekerezo byawe. Ese wumva ibi ari ibimenyetso by'uko ubuzima bw'iteka bushoboka? Niba ibi bikubiye neza, usangize abandi iyi nkuru. Ntituzacikwa n'ibiganiro nk'ibi. Komeza kudukurikirana kugira ngo umenye byinshi ku bintu bitangaje bibera muri iyi si cyangwa se biri kuri iyi si. Ese wowe hari icyo ubitekerezaho? Twandikire mu bitekerezo, uduhe inyunganizi cyangwa se ikindi gitekerezo waba ugize bitewe n'iyi nkuru. Murakoze naho